se wigeze utekereza kuko witwara uri wenyine bwo bugaragaza uwo uri we? Ukuri ni kugaragarira mu ruhame, ahubwo kugaragara mu ibanga. Iyo uri wenyine nibwo wibona neza wowe ubwawe. Niba ushobora kuba inyangamugayo uri wenyine, uzabasha kuba inyangamugayo imbere y'abandi. Ndabasuje, nitwa Modeste Mfo, aha ni ku ijambo ry'ubwenge by Mfo. Uyu munsi tugiye kuganira ku mugani uvuga character is who you are when no one is watching. Imico myiza igaragara igihe turi twenyine. Kora subscribe ubundi dukomezanye. Iyi mvugo ngo imico myiza igaragara igihe turi twenyine, character is who you are when no one is watching, muco nyarwanda ifitanye isano ya bugufi n'indangagaciro z'ubupfura, inshingano n'ubunyangamugayo. Mu muco nyarwanda ubutumwa bwumvikana muri aya mahame akurikira. Ihame rya mbere ni ubupfura. Umuco nyarwanda wubakiye ku bupfura. Imfura ntabwo ari uwavutse ari mu muryango ukomeye cyangwa umuryango ukize gusa, ahubwo ni umuntu wifitiye umutimanama n'ubunyangamugayo bihagije. Ihame rya kabiri ni ishema n'isoni. Abanyarwanda bavuga ko isoni zirya umuntu ntizirya imbwa. Uyu mugani usobanura ko umuntu muzima akwiye kugira isoni zo gukora ikibi niyo nta muntu numwe waba mureba, mu gihe inyamaswa nk'imbwa ntacyo biyitwara kuko itagira umutimanama. Ubwo imvugo ivuga ngo igihe turi twenyine, mu muco nyarwanda byizerwa ko umuntu atajya wenyine rwose. Mbere yo gukora ikintu runaka, muri wowe wumva amajwi abiri, rimwe rikubwira ngo bikore, irindi rikakubwira ngo bireke. Harya ubwo uba ukiri umwe? Kuva kera abanyarwanda bizeraga ko Imana ibona hose kandi ikabona byose. Gukora icyiza uri wenyine ni ukubaha Imana mu myumvire y'iyobokamana, theological perspective. Umutimanama kandi ufatwa nk'ijisho rya kabiri rihora rimurikira umuntu aho ari hose. Amasomo twakwigira muri uyu mugani: ubunyangamugayo nyakuri ni ubuhoraho butari ubw'itekinika cyangwa ubwo gushaka kwereka abandi ko uri mwiza bitakurimo, hypocrisy. Isomo rya kabiri ni ukutagendera ku ntege nke cyangwa amategeko gusa. Isomo rya kabiri ni ukutagendera ku nkeke cyangwa amategeko gusa. Isomo ritubwira ko umuntu akwiye kugira amahame agenderaho, arizo principles, atari uko atinya gufungwa cyangwa guhanwa, ahubwo ari uko kunda ubutabera n'ukuri. Isomo rya gatatu ni ukwigiramo indangagaciro, identity. Imico yawe akaba ariyo igaragaza uwo uri we. Isomo rya kane rikaba kwanga umugayo. Hano kwanga umugayo ni ukwirinda ko abakugaya ibyo wakoze, waba wabikoreye mu ruhame cyangwa ahandi. Muri make iyi mvugo itwigisha ko umutima w'umuntu ari wo muntu nyakuri. Imyitwarire yawe igihe uri wenyine niyo ndorerwamo y'ubupfura bwawe. Andika igitekerezo cyawe muri comment, ukande subscribe.